EFF remains firm in its stance that the deployment of South African National Defence Force to Democratic Republic of Congo is reckless and unjustifiable. With the increasing hostilities involving M23 rebels, it is imperative that South Africa withdraws its... EFF cyangwa se Economic Freedom Fighters iracyemera ko kohereza ingabo za Afrika y'Epfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni ibintu rwose bitari bikwiye kandi bidafite ishingiro. Ni mu gihe imirwano n'inyeshyamba za M23 ikomeje gukaza umurego. Afrika y'Epfo igomba rwose gukura ingabo zayo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu rwego rwo kubungabunga umutekano w'ingabo z'igihugu cyacu cyiza cya Afrika y'Epfo, kubera ko ibintu birarushaho gukomera uko umunsi wije. Guhitamo rero gukomeza kohereza ingabo zacu hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni ukurushaho rwose gushyira ubuzima bw'abasirikare bacu mu kaga, kandi rwose nibifasha amahoro muri aka karere. Ikirenzeho, niba rero byemejwe ko u Rwanda rwashatse kwibasira ingabo z'igihugu cyacu cyiza cya Afrika y'Epfo nkana, Perezida Cyril Ramaphosa agomba gufata icyemezo gikwiye. Afrika y'Epfo ntishobora gukomeza rwose ngikomezanye umubano wa diplomasi n'igihugu cyica abasirikare b'igihugu cyacu. Niba u Rwanda rwishe umusirikare wacu, rugomba kubiryozwa mu ntambara yeruye. U Rwanda rwihishe inyuma y'ibi bitero amasezerano yose y'ubucuruzi na diplomasi nk'ishyaka ryacu. Tugomba gusaba igihugu cyacu rwose ko bagomba guhita bayasesa ikitaraganya. Ambasade y'u Rwanda igomba guhita ifungwa, kuko ntidushobora rwose gusangira igihugu n'abantu bafite amaraso y'Abanyafurika mu biganza byabo. Kutifuza intambara ariko nanone ntibivuze ko turi ibigwari, kandi ubusabe bwacu bwo gukura ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo suka Afrika y'Epfo ifite ubwoba. Ni ibitero ku basirikare bacu birimo gukomeza kandi bigatwara ubuzima bwabo, kubera ko turi guhangana n'igihugu mu gihe ingabo zacu ari nkeya. Igihe cyose twaba dukomeje gusaba amahoro n'ubwumvikane, Afrika y'Epfo igomba kwirwanaho. Kuvuga uburenganzira bw'igihugu cyacu bwo kwirinda ntibivuze rwose gushaka intambara, ahubwo ni ukugira ubushishozi. Afrika y'Epfo igomba rwose gukusanya imbaraga zayo, ikwiriye kwirwanaho mu gihe cyose bikwiriye. Ni mu gukomeza kohereza abasirikare hanze y'igihugu nubwo nta ngengo y'imari dufite, mu by'ukuri ibi ngibi ndasaba ko nabyo byashyirwaho akadomo. Ni mubanze mukemure ibibazo by'imbere mu gihugu. Murabibona neza ko imihanda yacu kuri ubu ngubu yarashaje, dufite n'ibindi bibazo byose. Ntabwo rwose dukwiriye kujya gufasha abandi mu gihe natwe tutifashije. Igisirikare cya Afrika y'Epfo ntikiri ku murongo. Hari uwavuze ko kohereza indege z'intambara mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko cyaba ari igitekerezo cyiza, ariko nanone n'ubusabe bwe, kuko nta ndege n'imwe kuri ubu ngubu ihari. Nta kintu na kimwe rwose kiboneka kugeza uyu munsi. Ko twabwiwe ko dufite indege za Royal Fork nk'imashini ngo nziza z'intambara da, ubu ziri hehe? Zarafashwe ntizigikoreshwa. Ariko kuko aba bananiwe gukora akazi kabo, ariko ngo bari ku butegetsi kuri ubu ngubu, icyo bakomeje kugenda bagaragaza nuko batatwitayeho, ntibagaragazwa mu by'ukuri nk'abayobozi bazagira icyo batugezaho. Iyo rero iba indi leta yari kubikora. Amafoto y'abasirikare ba Afrika y'Epfo, yaba abari ku rugamba n'abahashirira, kuri ubu ngubu turayabona. Oya, impamvu tutakiyabona nuko amashusho kuri ubu ngubu atakibasha kutugeraho kuri telefone. Muzi impamvu? Nta telefone bagifite. Dufite ikibazo gikomeye cyane kubera ko nta bushobozi dufite. Niyo mpamvu rero ntavuze ngo tugabe ibitero. Ndavuga ko rwose dukwiriye mu by'ukuri gukora uko dushoboye tukirwanaho, ariko nanone tugomba gukora ibi imbere. Nitwisuganye maze rero twiyunge n'abasirikare bacu bundi bushya, bumve ko turi kumwe nabo. Kandi rero niba u Rwanda rubifitemo uruhare, tugomba rwose kurukurikirana narwo. Ntidushobora kwemera ko u Rwanda rutubwira ibyo tugomba gukora. Oya,
ntabwo bikunda. Uburyo Kagame yavuganyemo na Cyril Ramaphosa turabizi twese ko Cyril Ramaphosa ari umunyantege nke, ariko nanone aracyari perezida w'igihugu cyacu. Uburyo Kagame yamuvugishije ni nkaho yavuganaga natwe twese abanyafurika y'Epfo. Ntidushobora kwemera ko adufata uko ashaka, oya. Ntidushobora kwemera ko yica abantu bacu nta gisubizo atanze. Umuryango wa SADC wemera ko ingabo z'u Rwanda zifite uruhare rukomeye cyane rwose mu burasirazuba bwa RDC no mu ntambara iri kuhabera. None se umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda ninde? Ni Kagame. Ntibivuze ko rero Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iyobowe neza kariyo itotezwa gusa, ariko uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwaye ku bibazo byo mu burasirazuba bw'igihugu cyabo ni ikibazo kigomba gukemurwa niba dushaka amahoro arambye ku mugabane wacu. Ariko nanone kwirengagiza imipaka yashyizweho n'abakoloni bitewe n'uko ufite inkunga y'Ubufaransa n'abandi baperezida rwose bo mu burengerazuba bw'isi, wibwira ko ushobora gutinyuka igisirikare cya Afurika y'Epfo, ni uguha agaciro gake igihugu cyacu cyiza kandi gikomeye. Baradusuzuguye cyane. Afurika y'Epfo izakemura iki kibazo, niba atari uyu munsi izagikemura mu gihe kizaza. Nitwakire ingabo zacu basubire mu gihugu, tubaherekeze mu cyubahiro gikwiriye, nitugire rwose imihango yo kubashyingura, tubafate mu mugongo kandi dufite icyubahiro nk'igihugu cyarokotse akaga. Ni mu gihe turimo twibaza kuri ibi byabaye, wa muhango w'igisirikare wo kwerekana imbaraga za nyacyo z'igisirikare mu itangizwa rya pariyamenti ntiwagombaga rwose kuba. Ibirori byo kuwa kane byabereye kuri stade ntibyari bikwiriye rwose kuba. Ni mu byigaragaza, ntabwo biriya birori mu by'ukuri twagombaga kubikora. Mwabikoze mugaragaza iki? Ibyo rwose ni ukwikina ku mubyimba kubera ko ingabo zacu zarimo zipfa. Niba rero narindi mu gisirikare, iyaba nge narindi mu gisirikare, inama natanga nuko rwose badakwiriye kujya muri parliament. Tugomba kugira isoni ukuntu twasubiranaga icyubahiro cyacu n'ukwakira abo basirikare bapfuye. Nibwo buryo bwonyine twakiyakira kandi tukongera gusubirana icyubahiro cyacu nk'igisirikare gikomeye muri Afurika, tugashyingura mu cyubahiro abaguye ku rugamba, tukagera kandi ku miryango y'ababuze ababo, tukongera kwisuganya, tugashyiraho igisirikare gikomeye kizagarukana imbaraga mu baturage, maze tukongera gukomera ku ruhando mpuzamahanga. Ubu tururwe nyagusa. It's just being provoked by how DRC has dealt with issues in Eastern DRC is something that needs to be resolved if we're to have a permanent resolution into that crisis. But to undermine colonial borders because you think you've got a backing of France and all imperialist forces to an extent of challenging the biggest army, South Africa, they've undermined us to the extreme. And South Africa, at some point, it might not be today because we are not in a rightful position to do so. Let the soldiers come back. Let our brothers and sisters come back. Let's give them a dignified funeral. And as part of a mourning nation, that demonstration by army at the opening of parliament was not supposed to come. They were not supposed to have that parade on Thursday during the State of the Nation address. You are going to parade what, man? Again, parading is to show us how capable you are. You are exposed. They're going to be intimidating us there with 21 gun salute as if they can use it anywhere else. It can only be used there during rehearsals. So if I was in the army, I would suggest even parliament, we don't go. We must be ashamed. The only way we are going to reclaim our dignity is by receiving those dead bodies, bringing back the soldiers, giving the dead bodies a dignified send-off, and regrouping and retraining and putting a very strong team that will go back and reclaim South Africa's place in the continental politics. Because as things stand,
were a joke.